narindi kubabwira ngo mbabwije ukuri ko njyewe umunsi wa kane narabyutse ngiye kuguhere kukwambika umwana wanjye birananira ndi kubira ibyuya kandi na byantwaye nk'iminote kumwambika ngo mujyane ku ishuri mu gitondo birananira neza neza hajya mwambika numva rwose nabuze nta kabaraga na gatoya ariko nyine bituma nanakererwa ariko twakererewe mu nzira nagiye niruka nari nagaruye imbaraga zose nari ndi kwiruka ariko uri kumva mu minota itanu ishize wari wabuze akabaraga kose mu yindi ikurikiyeho urimo uriruka imbaraga zose umunsi wose zihise ziza kuko wari uryamye umubiri wawe nta bintu byinshi uri gukora ntabwo wari uri gutwika ibinure niyo mpamvu iyo ubyutse mu gitondo uba nta tubaraga ufite ariko iyo utangiye gukora muvuma umubiri wawe utangira gutwika ibinure ukaguhereza kugu yego mugire kura.